Murakoze nyakubahwa guverineri nyakubahwa guverineri w'intara y'amajyepfo nyakubahwa umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside nyakubahwa umuyobozi wa polisi n'ingabo mu ntara y'amajyepfo banyakubahwa ba vice-mayors ba karere ka Kamonyi baturage ba karere ka Kamonyi bana bacu muri hano nagira ngo nongere mbasuhuze mugire amahoro nagira ngo kandi mbashimire kuba mwitabiriye iki gikorwa cyo guhererekanya urumuri muri benshi iki gikorwa cyo guhererekanya urumuri kibaye mu gihe twitegura kwibuka ku nshuro ya 20 jenoside yakorewe abatutsi n'ikimenyetso cy'uko abaturarwanda bavuye mu mwijima w'icuraburindi bakinjira mu mucyo w'icyizere ni igihe cyo gusesengura impamvu nyakuri zatumye bamwe mu banyarwanda bahaguruka bakica urubozo abandi banyarwanda bari baturanye babanye neza bashyingirana basangiye umuco n'ururimi kandi bose ari bene kanyarwanda kugira ngo tubisobanukirwe ni ngombwa gusubira inyuma mu mateka y'igihugu cyacu tukareba uko abanyarwanda bari babayeho nuko bari babanye mu gihugu cyacu kuva u Rwanda rwabaho kugeza ubwo jenoside ikorerwa abatutsi banyakubahwa muteraniye hano amateka atwereka ko abanyarwanda bari babanye kivandimwe kugeza igihe abakoloni baziye ibyari inzego mu mibanire yabo babihindura amoko bashingiye gusa ku mubare w'inka bari batunze batangira kubaryanisha babibamo imbuto y'amacakubiri bamwe mu bo bise abatutsi nibo bashingiyeho ngo babafashe kuyobora igihugu aribwo batangiye kubashyira mu mashuri aba ari nabo bagira abatware babagize abatware bamaze gusenya inzego z'imiyoborere abanyarwanda bose bibonagamo nk'abatware b'ubutaka b'umukenke n'ab'ingabo abatware bahindutse imiyoboro y'imiyoborere mibi y'abakoloni amabwiriza yatangwaga n'abo bakoloni agashyirwa mu bikorwa n'abatware b'abatutsi bikabateranya n'abo bayoboraga abatware bamaze kwangana n'abakoloni kubera ko bashatse kubipakurura abakoloni barahindukira bashaka itsinda ry'abahutu bakoresha nk'iturufu ryo gukomeza amacakubiri ubuyobozi bwa repubulika ya mbere n'iya kabiri aho kubikosora ngo bongere babumbatire ubumwe bw'abanyarwanda bashyize imbere ironda koko bakomeza kubakira ku macakubiri ari nabyo byagize ingaruka mbi ku mibereho n'imibanire y'abanyarwanda kwicwa ubuhunzi guhezwa kwa bamwe ku byiza by'igihugu nko mu mashuri no mu mirimo bishingiye ku moko no ku turere hashimangiwe imiyoborere mibi muri rusange babiba urwikekwe n'ingengabitekerezo ya jenoside mu banyarwanda kugeza aho bategura bakanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi bayishishikariza imbaga y'abanyarwanda kugira ngo ibitirirwe bose na nyuma ya jenoside kandi bo n'abambari babo bakomeje gukwirakwiza iyo ngengabitekerezo bahakana bakanapfobya jenoside bakoze amateka yacu yadusigiye twese ibikomere mu buryo butandukanye
uburyo bwiza bwo kugira ngo iryo turaburindi turisohokemo burundu nuko ibikomere twasigiwe na Jenoside yakorewe Abatutsi nabyo twabyomora kubyomora ni ukubiganira tukabwizanya ukuri abahemutse bakihana bagasaba imbabazi ni nacyo gahunda ya Ndi Umunyarwanda igamije mu by'ukuri muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda ibyo aba bana bamaze gukorera hano ntabwo ushobora kuzagerwaho abanyarwanda bose nibatabigira mu ruhare iyo urebye amanama n'ahantu hose tumaze kuzenguruka twigisha abaturage ikintu aba bana bakoreye hano nicyo kintu cyonyine kizadukura muri Jabride usanga nahoze nganira na guverineri mubwira ko ari umuco umaze kugaragara muri Kamonyi kuva gahunda ya Ndi Umunyarwanda yatangira hari ubuhamya bwagiye bugaragara bushimishije ubona buzatugeza ku bumwe bw'abanyarwanda Kamonyi rero harimo ingero zikomeye zifatika n'abandi bashobora kwigiraho kiriya kintu cyo kubwizanya ukuri gusabana imbabazi ku mugaragaro ntabwo kizashoboka uwahemutse ategereye uwahemukiye ngo baganire basabane imbabazi kandi baganire bataryaryana iyo gahunda ni umuti urambye wo kubaka ubumwe n'ubwiyunge muri bene Kanyarwanda ari byo bizatuma igihugu gitera imbere nibyo bizakuraho inzitizi zose zirimo ivangura amacakubiri bizatuma abanyarwanda batazongera kwibona mu ndorerwamo y'amoko cyangwa irindi tsinda iryo ryo ryose igihe kirageze kugira ngo abanyarwanda bavugishe ukuri ku byabaye ibyo nibyo bizatuma dukomeza kubaka u Rwanda rushingiye ku bumwe n'iterambere dushyigikira gahunda za leta y'ubumwe bw'abanyarwanda zishingiye ku nkingi enye arizo imiyoborere myiza imibereho myiza ubutabera n'ubukungu uyu mwaka kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bifite insanganyamatsiko igira iti kwibuka twiyubaka ni umwanya duha icyubahiro abacyambuwe bicwa urw'agashinyaguro bazira uko bavutse hagamijwe guharanira ukuri no kurwanya ikibi uyu mwaka kandi nk'uko mubibona gutegura kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi bitangiye kare hateganyijwe ibikorwa byinshi bitandukanye uruhare rwa buri wese rurakenewe kuva ku muturage kugeza ku muyobozi ni kubwizo mpamvu mbasaba mwese kugira uruhare rugaragara muri iki gikorwa cyane mwitabira ibiganiro byateguwe mugira uruhare mu gusura no kubaka inzibutso za Jenoside no kuzikorera amasuku gukomeza kwifatanya n'abacitse ku icumu kubasura kubafata mu mugongo n'ibindi nagira ngo rero nsabe uru rumuri rugeze muri Kamonyi nk'uko guverineri yabisabye rwagera mu mitima y'abanyakamonyi bose kandi rukabamurikira mu bikorwa biteganyijwe ari muri gahunda za leta ari no mu mibanire y'abanyakamonyi buri munsi umunsi ku wundi nagira ngo nongere mbashimire kuba mwigomye imirimo itandukanye mukifatanya natwe muri iki gikorwa cyo guhererekanya urumuri abangira ngo nshimire byimazeyo komisiyo y'igihugu yo kurwanya Jenoside ifatanyije n'akarere ka Kamonyi bateguye uyu munsi murakoze murakaramba.